Ni se aba siga imo we ni nguru we na akundi nguru. Yesu. Urashaka? Nje kugutereka. Byanya byose. Serie. Serie. Ugose wambasha? Eh, mese urona tagushaka. Okay, gagerageza tree. Shamuro go twara riso. None. Ne mwana none usanga mushiki wanje urumva turanaberanye wasanga ari nje hoje ntago ari wowe ariko turaberanye nyine tunakundanye none se icyo wankundiye nuko nsanga mushiki wawe usa na mama okay narivye nyine none se kuri mwiza ti mwiza oya nabwiza nabirenze nawe wikabye kuri mwiza mane hobwo kira tukundane tukundane urumva tujye mu rukundo byaba ari sawa turanaberanye urabona se tutanareshya no se kureshya bivuze yuko twajya mu rukundo bigacamo iyo kanambira umugore re oya se nuko none se ubwo urumva sinzi pe gagerageza amahirwe ndaguhaye sha nyine uri mwiza ndi mwiza ndabizi ko ndi mwiza wacu nyine batetse n'ibirayi none se ushaka kujya kuma ku birayi ubwo se urabona nakwemera na wanyemera danose na wanyangira cy'ubundi muri mo nakwangira iki kandi dusa eh oyo sana mama sana na mushiki wanje ko ari babiri mwese muraza kuba dusa nago bivuze yuko nge nakwemera cyane ajya mu rukundo nawe mana kubera iki sutanyeme ubundi ugomba kumenya urwego uriho urwego ndewe surona atari kugwego rushimishije niba suri kuri ikintu wambaye ngo kurwego rushimishije nago nakwemera ariko nambaye neza oya nago nakwemera kubera iki nyine mbwira impamvu utanyemera impamvu nakwemera wambaye imyenda yacitse duhora duhurira mu muhanda hari ugenda utarasa nana kazugira surumva nge nakwiteza nese abahungu tutagira akazi bivuze ko mutadukura oya abahungu mugira akazi mutagira akazi muri hasi nk'amashu Yesu urangiye nzakundana nane. Sha Imana izaguha umukunzi ariko gusa nge sinakwemera ubimenye ufite amatwi yawe. Sha wabura umugore utanyime ngenda vuba hano mbibwira na mama wawe. Oya nari bibimubwire meri nta kintu yanwa mfite uburenganzira bwo gukundana n'uwo nshaka ariko we sinakwemera. Niyo mwise abasigaye mo wowe n'ingurube nakunda ingurube. Yesu. Uko icyo abakobwa muri abagore. Ya nabugome wivuga ngo abakobwa tuba dufite ubugome nabugome tuba dufite ahubwo abahungu mujya mumenya revo muriho cyane barebye uvuze Imana izaguhana nari izamana izaguhana nge surahanyangira icyo urabona natari boga wenda uzabona ugukunda muri ku rwego rumwe ariko nge nawe ntabwo turi ku rwego rumwe shaka umukobwa undenze ukurenze eh undenze kuburyo nzajya mutambukana abantu bakemera ya la ngo surabona nge byavamo subona utari na mwiza kuba ndi mwiza ntabwo bivuze ko nge nakwemera nicyo kibazo niba ari ibyo byawe ndanarakaye nge okay byimba nushaka kuturike nigendere sha ndabibwira papa wawe ndararambiye bajya baragenda ndararambiye papa wawe abagiriyo bajya baragenda gagenda mfi imbere basi genda ndararambiye papa wawe nushaka kujya kuri rib Narambibwiye ribu noneho nawe baze bagufunge. Nari bamfunge dore inzira yakuzanye ngira gagenda n'undi munsi by the way.